Wowe usaziye ubusa. Icyambere nubwo nanasaza njye mfite abana. Wari umwana ugira. Ufite abana se ubamariye iki? Niwo batunze se? Niwo batunze? Ubatunze. Wowe abana banjye urabatunze. Muri iyi minsi mw'abantu zo bari guhinduranya indaya. Ejo yari afite indaya eshatu. Sawa. Iri kumurira iziri kongera gusengera iki cyakora kandi Imana n'abatabashije kukibona mukomeze mwihangane kuko ejo cyangwa ejo bundi namwe Imana izakibaha. Nihe nama wagira Nzovu? Si umuntu umwana angira inama. None se ntago wayumva se? Ntago wayumva Nzovu? Ntago wayumva nyikugiriye cyangwa ndi mu kiganiro. Mwetse mukanya uri kwa Innocent? Sawa, ihangane nk'iminota nk'ingahe? Uzi impamvu nta mafaranga mfite kuri telefone nyafite mu mufuka. Umva ma Innocent. Innocent, ndi mu kiganiro nta mafaranga mfite kuri telefone nyafite mu ntoki. Mumpere ngo sisikaye bakeneye n'ifu y'igikoma bamere ni nimara kuva mu kiganiro ndetse nyakoreza. Ariko ntibarenze 1000. Mumere nk'inusu ifu y'igikoma n'inusu y'isukari. Dukomeze. Niko Nzovu? Wagira guti ngo umwana ntabwo yakugira inama? Nzi umwana ahubwo umwana ngiye wamugira inama. Ariko ibaze nk'umwana agiriye papa w'inama. Ariko umuntu w'imyaka irenze 20 saba akiri umwana. Siko kuba inama ngira ni iyi. Ubuse uwasanga mwe ngo Nzovu reka inzoga ni ibisindisha, inzoga iracumuza, ngo Nzovu reka kubomora, ngo kubomora ni bibi. None si izo nama ntago arizo. Nama gute? Nyine kuvuga ngo ureke ibyo ngibyo ntago ari inama nzima. Uretse unye ntago nabona ikosa ryawe. Ubundi batangira kukubomana kugira inama bireka ukabyemera. Kubera iki atari byo cyangwa atari byiza nabireka. Buriya buryohe wabureka. Ntago mbuzi. Uzabumenya. Kameramana azabukubwira. Rero se Nzovu kandi ubakubomoje wabyemera. Sha oya sha oya. Oya. No mwana. Umuntu ufite imyaka irenze ntabwo ndeba abo tungana nta nubwo mbomora abantu bakuze cyane. Enda ngiye mbomora bari hasi y'imyaka 30. 23 4. Oya sha. Ubwo no kubanga kubomoje ntabwo wabyemera. Oya. Uranyanze. Ntabwo ari ugira inama eshatu zikomeye ugira ya kamwana mu gihe utasinze uri soba. Inama eshatu zihuta. Yaka nkuko nanjye hari ibintu navuye muri uyu mwaka. Ariko nawe ibyo nzi. Rimwe yakamwana reka inzoga. Yakamwana icya kabiri va mu ndangamirwa. Yakamwana nkuko wangiriye inama karaba uke kuko ejo bundi yiyambuye inkweto zinutse azirajije hanze imbwa itizitwara. Tangira umwaka ukaraba woza inkweto. Ariko Nzovu yazirije ngo byagenze gute Nzovu? Yakamwana imbwa yatwaye inkweto ziwe. Kubera agahu nimba babyita gaze carbonique. Mu nkweto havagamo gaze carbonique. Imbwa igira ngo ni uruhu rw'inka igenda izikurura. Yakamwana mu gitondo azirebye hasi bura. Yakankugira inama uri inshuti yanjye muri uyu mwaka koko tangira ufite isuku nkuko nanjye wayingiriye. Akazavuga ari Nzovu iyo wicaranye na Yakana Kanyombya muri batatu ninde ubundi ugura? Oya buriya ntureba Kanyombya ntajya ngurira ariko Yakamwana kuko duhurira ahantu henshi Yakamwana arangurira. Yego. No ku bucya bonani yangure Primus nari ndi kubona mama Queen amugura Primus, umwana wa mama Queen wo bita Queen amugura fata y'1000 amugura na burushete nawe tayigura mitsingi. Yakoresheje nka 5. Amara akasengera. Arasengera yakamwana icyo gihe. Yakoresheje angahe? Abadiaspora bari bamaze 5000, abadiaspora bari bamaze iminsi bamuha amafaranga. Yakamwana bivugana santima ariko n'amarira ze kuko uramukunda cyane. Amarira mu kanya ntiyarambomoye. Aha uzi yarankubise mu kanya. Hari ibyo dupfubiranyeho. Sibyo? Oya Nzovu buriya. Yakanubwo mukunda amenya nyangaha. Ngiye ntabwo ngenda cyaryamye na mabuja yabaye mabuja wabaye igitomati none wabaye umuzungu neza uko yadukunze ese mwanyweye ibi nibayizi mabuja none wabaye igitomati wese nicyo umpamagaye se ko wabaye igitomati ndashaka umbwire ubwo ashaka kuzagutereta wambwe ko wabonye umugabo ariko iki ni igisazi nereta mabuja wanjije yongeye nereta mabuja kizwa ironkirwa Asiya kuri mwiza reka kwasama rata mabuja ariko iki kisaza urabona mabuja gusoma n'ibyo byinyo byabaye umukara mabuja none bya byinyo bya Nzovu byabaye umukara mabuja umva yakabanza umbwira ikibazo ufite mabuja rata ikibazo mfite nkeneye agafuka k'umuceri ntabwo ari cyo kibazo ufite ikibazo cy'umugore wawe ariko we wagabanya amagambo bareka bakambwira tugendane mabuja ngewe ikibazo nta kibazo mfite ngewe nkeneye agafuka k'umuceri ufite ikibazo cy'ihe na Dusabe yaramuhamagaye nta kibazo dufitanye Yaka nakumubaje kangahe siri nta kibazo ngiye mfitanye na Dusabe ahubwo niba yaranakundegeye nge nsange yahambiye ntanda namuteye sinasezeranye nawe niba yaranakundegeye nsange yahambiye nongere nibere imbobo bisanzwe ariko Nzovu ikivugo cyawe ni ikihe? Ndi imbeba ndi umuhiri ndi gikeri ndi marijoze gikeri marijoze unazo ngayivuge twumve oya ndi umugabo iwacu batasesa inseka gose katurebe baseye yego mwanziki ayo ngo yarapfuye imiryango yakuritinda kuza mutubemo karese tuzashingura umunsi tuboneye cyo nicyo kivugo cyawe ariko rero ikivugo cye kiresha nkuko areshya nta wakugaya rwose ase ko twicaye ku ntebe uransomba nyaguso ngo amaguru yagera hasi ngo bashyiraho kamera amaguru yagera hasi yego umwami burya amaguru ntabwo nshaka ko amaguru yanjye akandagera hasi umwami imbeba ariko ugera uti wowe uri umwami w'amafuku ngo turareshya kandi rero amaguru ntagera hasi urabona yaka atageza akamara kececekera abantu bose urabona yaka mu maso hari amakuru numva ngo wari wagiye kugura indaya oya bagufatirayo ibyo by'indaya se ndajya kuzigwa bari kumpa amafaranga ari bo nkayanga ni njye urajya kuyigura amafaranga wayemera indaya iguha amafaranga wapi ni abafite amayetaje se baba leta kumva amayetaje abafite imodoka za V8 se V8 umukobwa ngo nguki mukunda gute mukajya ngo turi kimwe iki gikundire n'ubwiza n'igitero na V8 maze rero bano bakobwa nabo bategereze ngo bansabe urukundo ngaho ariko sinaruwemeye cyane rwose uyu muntu umusambanyi nge bararunsaba urukundo ni igiki kubera ko mbere iri Nyagatare najyaga guteresha umukobwa wowe uresa n'isekuru wakwemera ninde utereta kugira ngo ugere kuki ariko ubu ngubu ndabaga ariko none se ubu ndetse n'ifoto noneho baregura ikeza regura agasore gato gato k'imyaka 19 Songo yeye Nzovu ariko sibwo ntabwo ufite kujya kuri kiriya kimodoka kabisa. Few moments later. Amburiyage. Kire. Okay, ndabwira abakunzi banjye ko ndimo kwiga imodokari kuri FAC. Ndabwira kuri funky. Funky. Bantu mwese mbere yuko mujya gukorera provisoire cyangwa perime mubanze muze mutware imodoka ari hano kurimo kugenda aho ishaka se kandi ari wowe uyoboye watubwiye ko hano ko ngonze wambwiye ko wicaye aho ngaho ngonze imodokari yobora neza imodoka uyitwara ariko Nzovu ariko mbabwire ndimo kugonga amatara yo kuri kaburimbo ndimo kuyabomora. Simbizi, ariko bizaza buke buke. Bizagenda biza ahubwo. Nka Yakamwana bose, Yakamwana ngwino wiga imodokari, kuko nuramuka ugabanyije inzoga bizangamirwa. Erega burya ntihakagire umuntu wiheba, isaha n'isaha umuntu yagura imodokari. Ubu nkanjye natangiye kwizigama, mfite agatabo, mfite iki, ejo bundi nzamaze kujya. Nagiye njyewe, nagiye. Uri bukire wese nambabarire nangurire ku mafaranga turarwana. Ndi kubavura, mbakoresha ibiganiro, mbishyura nk'uri rwa amibe, ndi kumuvura. Wibeshye ugakiraho akantu gato. Watse nka cyaho byeri. Nasoje, namize. Oya, nzavuga kuva kurya ibijumbi wanyu muguze gusurira abantu hano, kandi ibyo bintu narabikwiye. Nta kibazo. Nijye n'umusuzi w'amasoko. W'amasombe ni icyo avuye kurya amasombe iwabo i Butare. Ba, ni ukuri kwibaheka mwana ubusuzi. Ni imbere y'Imana yo mu ijuru. Njye sinjya kura, uzabaze n'umugore wanjye. N'umugore wanjye yasuze mpita njya kwirarira mu ntebe muri salo. Njye nanga umusuzi narabivuze. Umugore wawe Oya, njyewe ariko njyewe ntabwo ari ukunkubita. Umuntu w'umugabo upfukama njyewe gupfukama, ariko napfukamiye umugore mbana nawe. Aranditse ngo uzapfukamire Nyagasani wenyine. Niyo Yakamwana yapfukamiye umugore we dusabe. Ariko yashatse ko urugo rwe rukomera rukomeza rukagira umunezero. Nawe iyo uba warapfukamye mama Sandrine muba mukiri kumwe. Njye ntabwo nta mugore nzapfukamira. Niko rero nishaka kubingegera. Mama Sandrine ntabwo uzamupfukamira. Ese Nzovu wakora baguhaye nk'amafaranga ngo ukore ubutinganyi wabukora? Ntabwo nakora. Baguhaye nka Yaka ntabwo wamuha. Ku Yaka namubomo nkafata akabuno ke neza nk'akabomo. Oya. Umugabo ku mugabo. Oya ntayo nafata. Baguhaye bagukubise ifaranga rimeze neza Nzovu wikwerarira. Oya mwana we. Cyakora njyewe bayampaye ariko akaba ari njyewe ukuboma nayafata. Njye nayo nafata. Oya njyewe bavuze ngo baraya tubane mu nzu umugabo n'umugore. Ati njyewe utari bumbomo oya, kukubomora gusa rimwe nkahita nikomereza ubuzima. Nayafata nkakubomora ariko ntabwo wambomora. Feriye ukazifungura neza. Kabuno nkakamenagura nyine. Nawe uzakamuha akabuno kantera umwaka. Akabuno kagutera umwaka. Nta kari hose kantera umwaka kabisa. Izi nyinya no kujya uzisoma. Umugabo ku mugabo koko. Aya. Nzovu ushobora gutura umuvuga tureka gatuza. Tugende. Uramutse utetse nyokobuje mujye mumwo ba nyirabitanga atandemwe. We ntawundebe. Suri kureba? Suri kureba. Buri wese nsuzugura sana. Gukora umuntu w'umugabo mu matama. Nzovu musaba imbabazi. Okay. Kuhekenya yisanga wamubare dore yapfukamye asaba imbabazi. Handitse ngo uzapfukame Nyagasani wenyine. Ntabwo namuhabarira. Usazanye amanyanga weho. Ndi umusaza se ndi so wa nyoko, ndi so wa so.